hari n'abarokokeye inyange nabo bavuga ko kuba Fulgence yafashwe bagiye kubona ubutabera kandi ngo ni ibintu bakiriye neza. Safari Jean Bosco yarokotse genocide yakorewe abatutsi akaba yaricuye umugore we n'abana be babiri yari afite ndetse n'abandi bantu bo mu muryango we havuga ko barenga 20. Yavuga ko Kayishema Fulgence yari umwe mu bagize uruhare rukomeye mu kwica abatutsi bari bahungiye muri kiriza ya Nyange no mu yari komine Kivumo ubu ni mu murenge wa Nyange akarere ka Ngororero. Kayishema ndamuzi turanaturanye ko twari duturanye ati ko gasaje kwa kurya yiwacu intambara genocide yabanje ku mwarimu ataraba na IPC ariko noneho n'abana yigishije yabakubitaga nk'ukubita inzoka ntabwo bamwiyumvagamo cyane noneho yajya ku mwana w'umututsi bwo bikaba ibindi bindi genocide igeze ubwo ni ukuvuga ngo we yahereye na 1990 Kayishema Fulgence ari umututsi baririye nk'ahantu hirya ingobagoba aje kumuregera aragenda asakuma ba bantu bose bari inka urabona abantu bari inka araza abashya bose abashya abaza muri kasho arata mu gitondo araza abwira umupolisi w'Abarayizamu ati fungura ba bantu bari inka araza arabareba baranganya amaso ati aravuga ngo mwabitutu mu byo bahutu ngo ninde bategetse kujya kuri inka z'abari abatutsi mutuma baza kunsereza urumva ko umwe ngo umututsi aje kumuregera no kumusereza ugati arabareba ati mwabikorye imwe ati yo mubanza mukabica ati izo nka zari kubacikira ati izo nka sizanye abo bantu bose nakubwiye guhera kuri burugumesiri bakora inama hano kwa Padri Seromba ku wa kane ku itariki 14 noneho dutekereza ko ni ubwo baje gukora inama yenda ari ugushaka uburyo tuza kubaza ari kuduhohora yenda tugasubira mu ngo zacu niho twatekerezaga ariko icyaje kudutera ubwoba ni uko agarutse hano aha ngaha mu kiriziya hano nka saa 12 n'igice aza afite lisite y'abantu y'imiryango bari barashatse b'abahutukazi bari barashatse mu batutsi ahamagara kana n'abana babo soka yasohoye imiryango itatu uwo nabashije kumenyamo ni umukecuru witwa Nyirantamutuye hano hirya mu Kanyansinda ubwo Kayishema abajyanye abo bantu ubwo yaje ari we na Bakiriye wari burigadi bafite imbunda ubwo rero ku munsi wo kwa gatanu ubwo yari mu bicanyi aha hose mba nibo batanze huda na burugumesitiri kazi gatangiye gakorwa aha ariko bagasantire babonye ni ukuvuga ngo kuri komine nta muntu wari wahasigaye uretse umupolisi urinze komine abandi bose baranga ni ruharwa kuko ibyo yakoze ahangaha nta kuko urebye niwe wayoboraga iyi komine yose Kivumo niwe wayoboraga ubwicanyi mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi igikorwa cyabereye Inyange kuwa 16 Mata uyu mwaka Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene yatangaje ko uyu Kayishema aho ari muri Afurika y'Epfo hazwi ku buryo bidatinze azafatwa agakurikiranwa hari Inyange cya kabiri mu mateka y'isi niho abantu dufite muziko hagiyeho urukiko mpuzamahanga rwarusha rucira imanza bamwe mu bakoze jenoside hano niho hantu hari abantu bane bakurikiranwe n'ubutabera mpuzamahanga Gaspari Kanyabikiga Gregoire Ndahimana Athanase Seromba na Fulgence Kayishema ukibundabunda muri Afurika y'Epfo naho hazafatirwa azakurikiranwa aho aba turahazi iherezo bizashoboka kuri uyu wa kane nibwo hamenyekanye ko Kayishema Fulgence yatawe muri yombi muri Afurika y'Epfo aho yabaga Afrodis Muhire Televiziyo y'u Rwanda mu Burengerazuba.